Adenya Association pour le développement d'Onya Bimata yiyemeje gufasha mu bikorwa biteza imbere abaturage by'umwihariko abo mu bice by'icyaro haba mu buhinzi bw'umwuga ubworozi ubuzima ndetse no kuzamura imyumvire byose bigamije iterambere mu gufasha abatuye ikibeho ku butaka butagatifu ndetse n'abakorera ingendo nyobokamana basaga 500,000 mu mwaka Adenya yatangije ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi bitangiza ibidukikije ikibeho mu byukuri uwo mushinga nise umushinga ukomatanyije wa kibeho muri uwo mushinga turateganya gutunganya igishanga cya rwa Buganda giherereye muri uwo murenge nyine ku buryo tugitunganya neza tugatunganya n'inkengero zacyo ndetse tukanahakora ikiyaga cyashobora gukurura bamukerarugendo uyu mushinga uyu munsi ugeze heza nubwo ibikorwa bikomeje uyu mushinga ni umushinga w'ubuhinzi utangiza ibidukikije twagize amahirwe yo kugira abafatanyabikorwa ba Frere des Hommes badutera inkunga ubu rero ni umushinga nyine nk'uko nabikubwiye ugomba gukora ubuhinzi butangiza ibidukikije ubu tukaba tumaze kugira ibiraro ari iby'inkoko ari iby'ihene ndetse tukaba tumaze no kubaka ibiro by'abakozi bazajya bawukoramo mu by'ukuri turishimira iki gice cya mbere kirangiye tukaba rwose twumva ndetse dufite no muri gahunda kugira ngo tujye twigisha bazabone ubwo bumenyi noneho bashobore gukora ubu buhinzi biteza imbere muri rusange ndetse no muri rusange akarere kose gatera imbere ku ikubitiro habanje gukorwa ubworozi aha ikibeho hakorerwa ubworozi bw'inkoko zitera amagi kandi uyu munsi bigaragaza ko bugeze heza ubworozi bw'ingurube za kijyambere nabwo bushinze imizi ubworozi bw'ingurube buzafasha abatuye ikibeho by'umwihariko n'abatuye mu karere ka Nyaruguru muri rusange kubona icyororo cya kijyambere maze ubworozi bushinga imizi ubworozi bw'ihene za kijyambere nabwo burakorwa ahangaha ikibeho ubu bworozi buzafasha kuvugurura icyororo muri kibeho ahari hasanzwe ku bworozi gakondo bw'ihene ubworozi kandi bwageze no ku nka aho Adenya yatangije ubworozi bw'inka muri kibeho aha ikibeho kandi hari gukorerwa n'ubworozi bw'amafi ahamaze kubakwa ibyuzi 8 ndetse bine muri byo bikaba byaratangiye gukora bikanatanga umusaruro ikibeho kandi hanatangijwe ubuhinzi bw'imboga n'imbuto ubuhinzi butangiza ibidukikije burakorwa kandi bwatangiye gutanga umusaruro cyane ko byari bigoye kubona imboga aha ikibeho aho wasangaga abashaka imboga bagihuye mu birometero bisaga 30 muri uyu mushinga kandi muri kibeho hamaze kubakwa ibiro bizakoreramo abakozi ba Adenya bazafasha mu gukurikirana ibikorwa by'uyu mushinga ibi biro bikaba byaramaze kuzura bisigaje gutangira gukoreshwa ibi bikorwa bifasha abahatuye haba mu kubaha umusaruro ariko no kubyigiraho nabo bakabikora iwabo byose bigamije kugira uruhare mu iterambere ry'u Rwanda na Nyaruguru muri rusange nubwo ibyakozwe bigaragaza intambwe ishimishije haracyari byinshi bikeneye gukorwa kandi bisaba ubushobozi turabanza gushimira cyane abaduteye inkunga muri iki gice cya mbere ariwe Frere des Hommes tukaba rero rwose twifuza ko bibaye byiza bakongera bakadutera inkunga kugira ngo twongere imbaraga muri iki kigo kizashobore kugera ku ntego zacyo nk'uko twabivuze haruguru ndetse tunanashishikariza n'abandi bashobora kudufasha kugira ngo tugere ku ntego zacu nk'umuryango wa Adenya
izakomeza kugira uruhare mu iterambere. Ibyagezweho ni byinshi kandi imihigo irakomeje mu guteza imbere umuturage.